Dore amacenga, dore amashoti, nanjye nkaba umufana. Banyarusizi, iki cyumweru ni agahebuzo gusa gusa. Kuri iki cyumweru tariki 27 z'ukwezi kwa Werurwe 2022, guhera ku isaha y'i saa 4 za mu gitondo, uraba rwambikanye kuri stade y'akarere ka Rusizi hagati y'amakipe abiri. Hari ikipe y'abajene Icyerekezo Sports Club yowe na Enjeniyeri Basabose Theogene, aho izesurana na The Family y'abasaza bihaye iyobowe na Gateteri Neste. Hazaca uwambaye. Banyarusizi mwese, nta niyo isigaye, n'abatuye mu nkengero z'akarere ka Rusizi, nimuze mwihere ijisho uyu mukino uzaba ukomeye cyane. Abatoza bahize barahiye ku mpande zombi ngo baraje bigaragaze kave. Twavuga nk'abatoza b'Icyerekezo aribo nka Darius ndetse na Morale, naho kuri The Family umutoza Erade nawe ngo ntabwo bazamucika. Hehehehe, hazaca uwambaye pe! Uzaze muri benshi, twishime, turebe uburyohe bwa football mu karere ka Rusizi. Here we go.